umuryango w'urugo twicayemo kano kanya tubanje kubashimira umwanya muduhaye uburyo mwatwakiriye kugira ngo tugere mu muryango mu nshingano nyinshi mugira mu mwanya mwinshi mugira wo kwita ku buzima bwa buri munsi bw'ikipe n'ubuzima bw'umuryango n'iyi mirimo itandukanye turabashimiye ko mwatugeneye uyu mwanya wo kuba twaza kubasura no kubagira ibiryo hano reka nsabe bagenzi banjye yaba stafu yaba abakinnyi muri rusange bahagarariye umuryango mugari wa Musanze tubanze tubashimire ko itaze mwaduhaye twaje nk'ikipe ya Musanze namwe mubereye abayobozi umunsi ku wundi ariko tuzanywe no gukomeza gushima Imana kandi no gukomeza kwishimira ibyiza Imana yabagejejeho yungura umuryango wanyu natwe nka Musanze tukabyungukiramo kubera ko umuryango wa Nyakubahwa Placide Perezida wa Musanze n'umuryango ikipe ya Musanze yibonamo akaba ari nayo mpamvu natwe nk'abana mubereye ababyeyi twishimiye kuba turi hano muri uyu muryango rero twamenye inkuru nziza yuko hari icyo Imana yakoze muri uyu muryango ubwo yatangaga umwana w'umukobwa twari turi mu kazi ariko inkuru turazumva kubw'amahirwe turavuga ngo umunsi twabuhutse tuzagira umwanya wo kuza kureba umubyeyi ni muri urwo rwego rero Musanze na ekipe stafu abakinnyi n'abandi bose ndetse muri rusange duhagarariye umuryango wa Musanze twavuze ngo reka dutere intambwe tuze kureba umwana tuze guterura umwana nubwo byose biva mu biganza byanyu nk'ababyeyi ntabwo twaje imbokoboko kuko twakoze mu bushobozi tubakesha natwe turavuga ngo reka dutere intambwe tuzane igikoma cy'umubyeyi ndetse tuze no guterura umwana tumuzanira udukinisho n'abana b'ikinyejana ahantu baba bari baba basabwa yuko babona utuntu tubarangaza kugira ngo babashe kuba mu buzima bituma ubuzima bwabo bugubwa neza muri uwo mwanya rero tutaje imbokoboko gusa ahubwo twazanye ibyatuma twinjira mu rugo igikoma cy'umubyeyi ntabwo dufite byinshi ariko muratwumva nk'ababyeyi n'ubundi umubyeyi yishimira ko umwana akura cyangwa se bafatanya twaje rero tuzanye igikoma cy'umubyeyi reka nsara n'umubyeyi kandi n'umugabo iyi ni inzoga y'abagabo kandi ikaba igikoma cy'ababyeyi abashi igikoma cy'umubyeyi nyirizina kugira ngo umubyeyi nawe abashe konsa kandi amashereka yiyongere kandi agasubirayo nta makuru kuvuga ngo ubwo umubyeyi arimo konsa neza azonsa neza kandi n'umutware w'umuryango agakomeza gushimangira ko ari umugabo mu rugo ndetse ari umutware w'umuryango ariko nta n'ubwo twibagiwe umwana umuvaburaye twavuze ngo n'umwana nawe hari icyo umuryango cyangwa se umuryango mugari wa Musanze wageneye umwana hari abana umwana ntabwo ari wenyine yaje asanga abandi bana nabwo twavuze ngo abandi bana nabo mu gihe barimo kwishimira mugenzi wabo mu gihe barimo kureba barera mugenzi wabo ni uburyo bazajya bahuza umwana ariko nabo bishimye rero nabo mu gihe barimo kurera murumuna wabo mushiki wabo bazajya nabo baba bishimye kandi twishimira iby'Imana ikomeje kubagezaho
tunaboneyeho kubifuriza ibihe byiza byo gusoza umwaka noheri nziza no kuzasoza umwaka wa 2022 kandi Imana ikidukomeje uzagire n'umwaka wa 2023 mwiza w'amahirwe no kunguka imigisha ituruka ku Uwiteka Imana. Turabashimira rero inzu yacu icyo cyari gitumye tugaragara hano nubwo n'ubundi mu buzima bwa buri munsi nubwo twibona hano nk'abana mu rugo, ariko uyu munsi impamvu yari itumye turi hano ni iyo ngiyo. Murakoze mugira amahoro n'umugisha bituruka ku Mana. Non lo posso dire.